Nkumbuye. Icara hano ngaho. Mwana, wambwiye ko urazora. Uhamagaye ndakubona. Ko nta uyu munsi nayobewe ku murongo. Hari utubazo nari gukosora hano ngaha. Twagenda. Hano. Imeze neza. Wari umurava. Hano wari umumbuye cyane, ariko byose umuntu wari ukumbuye ntabwo. Ese ikibazo ari wowe ko ntabwo wambaye makubura nabigenze? Ariko phone ntumubyeyi yayiganze. Sinzi n'igihe yarazi. Kirananiye neza neza. Ntabyo bikora kuri kuno. Ariko utayicara ku bintu. Wiki, utayicara ku bintu. Ukize ubonaga warabi. Papa, uyu ni chéri wanje. Nakubwiye ko yitwa Miss Bebe. Miss Bebe. Ariko aracyari umwana, ntabwo uri kumva ko ari bebe. We no kumnebuka kandi ubwazo. Reba kuri rwa. Ntabwo mwana. Nawe ukora kuri rwa. Itonde, uri kubona ko ari urwawe. Papa, utangiye kwikanga. Cyangwa dusubirane musha nawe uhateretse amazu we. Witonde. Ntacyo nditonda. Yishyura makeya. Igisanuka intebe ari kureba. Njye nta mwana mbona. Igisanuka. Witonde. Ntareba hariya rero niba gusa. Kureba ibiki? Bamaze kukakumba. Urugo, uru rugo rurabamo umwana n'umugore na se. Umwanya rero n'umugore na se. Uyu ni umugore wawe? Wowe uramusohoreza mu nzu yanjye. Ari ndagiye. Iyi ni chéri wa. Icyo kivuye he? Ariko papa rero, kubona tugize umushyitsi turateguye. Chéri wageze. Nahageze. Yisishana wishije muri uru rugo. Papa rero, nubwo njyewe nazanye umukobwa, njyewe yampamagaye kenshi hano. Aratwishe. Unabonye chéri wanjye w'i Kigali na uzi umwana wawe kera. Urugo rwananiye, hari ndaza kuruvamo, ariko sha buretse.